Ntibyatinze, maze abo bera baza i Rwanda ngo baragenzwa n'ibya Yesu, nyamara bagenzwa no kudusahura, nuko baducamo ibice batwicaye imbere. Abari Abega n'Abashakamba, abari Ababanda n'Abazigaba, abari Abasinga n'Abagesera, abari Abacyaba ndetse n'Abashinga baciwemo y'amoko, maze ibyo bidatinze Abanyarwanda bitwa Abatutsi, Abahutu, abandi bitwa Abatwa. Oh, nuko urwango rukwira i Rwanda, u Rwanda rwacu ruba urw'abera, urubyiruko rwacu rwiga kwica, u Rwanda rwacu rwuzura imiborogo, maze iby'iwacu bisahurwa byose, Peresibuteri abirebera. Kuva na kera nk'Abanyarwanda tugira ibanga ryo kutaganda, nubwo twanyuze mu bihanda, umwete wacu ni wo muhanda utugeza heza haduha kwanda. Ubu mutuzo ubu mureba abana batoya muri aha, namwe abakuze mwese, si Imana ivigera igenda, amateka yacu arabitubwira. Kuva na kera nk'Abanyarwanda tugira ibanga ryo kutaganda, nubwo twanyuze mu bihanda, umwete wacu ni wo murava utugeza heza haduha kwanda. Nguko uko byaje. Intandaro yabyo ni ibi: Mana bati turambiwe kubunza akarago dufite iwacu, mucyo tuvunyishe dusubire iwacu ku ivuko. Biracitse mu gihugu cy'iwacu, amazi arameneka ayandi akameneka, nawe iyumvire. Baricaye bahuza umuzamu, bahuza umugambi, icyavuyemo ni iki? Munize amatwi nyibabwire. Bijya gutangira ku ya 1 Ukwakira 1990, ku mupaka Gitumbi, Inkotanyi zambutse barashya inzirabwoba, ivumbi riratumuka, banga kuryama n'ubuzima bwabo, bamwe muri bo ubuzima bwabo burangirira aho ngaho. Afande Fred Gisa Rwigema na Bunyenyezi bamenera amaraso igihugu cyabo ngo hatoge nawe tudasamburwa. Abasangirangendo ntibigunze, ahubwo bakomeje gutwaza Kagame Paul, nawe ati karame, aturuka iyo ngiyo igera igende ngo akunde arokore njyewe nawe. Girani bohoka. U Rwanda rwacu rwarabohowe, abasore beza b'indongozi bamwe batojwe kutiganda kugeza aho bemeye kwitanga ngo u Rwanda rwacu rugume kwanda, maze babohore njyewe nawe. Ubu mundeba naribohowe, iyo mbona iwanjye hacanye, ntasasa amajangara n'ibikori, ntanga ibitekerezo mu rugo iwanjye, njye n'umutware duseka twese. Reka mpite nseka. U Rwanda rwacu ruragendwa, imihanda myiza ntiwareba, ubu kaburimbo yageze iwacu, amatara meza aho mu muhanda, ubu ijoro iwacu ringana amanywa. Dore amashuri meza menshi, amwe yigisha n'ubuhinzi, ndavuga Esperance.